Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pero, ngiye kubagezaho umuhanzi w'umunsi n'amateka ye. Umuhanzi w'umunsi, amateka ye tugiye kugarukaho ni Andy Bumuntu. Andy Bumuntu, tugiye kugaruka ku mateka ye. Andy Bumuntu yatangiye gukoresha urubuga nka YouTube ku itariki 2 z'ukwa 11 2015. Andy Bumuntu afite abasubscriber, cyangwa se abantu bamukurikirana kuri YouTube channel ye, 269,000. Andy Bumuntu amaze kugeza videwo cyangwa se amashusho cyangwa se indirimbo zigera muri 34. Andy Bumuntu nizo amaze kuhageza. Zimwe mu ndirimbo amaze gukora haza "Woman of My Dream", hakaza "Snake", hakaza "Nzagukumbura", hakaza "Nzagukumbura", okay, hakaza izo ngizo zirahagije. Izindi mwajya kuzireba kuri YouTube ye niba muri abafana be, ni byiza cyane. Okay, twakomeje. Andy Bumuntu amaze abantu bamaze kumureba bangana na miliyoni 33. Okay, ni 33. Mboneraho kugenda nakira abafana ba Andy Bumuntu, ikaze. Okay, Nyagasani nabaha umugisha utagabanyije. Oh, ni byiza cyane. Nkomeza kwakira abantu mugeze hano kuri uyu muyoboro bwa mbere. Oh, muramenye ntimugende mumeze nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bita igishwi. Niba uri kureba videwo cyangwa se wahageze, wakora subscribe, like, comment, share. Ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi ahangaha twamamariza ubuntu. Kora subscribe witeganyirize ubuziraherezo. Ntabwo uri igitambambuga, ntabwo wabura icyo utanga, si wabura comment, like, share cyangwa se subscribe. Ya indirimbo zo nagenzi bagezaho izo z'umuhanzi wanyu. Bye bye.